Ndabasuhuje mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Imana ibagire neza bene data bakundwa aho muri hose. Uyu ni umwanya mwiza mpawe kandi nawe wahawe kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Ubwo niteguye kugira ngo Imana igire iki incishamo, nawe ukaba witeguye. Reka dusenge hanyuma twakire ijambo ry'Imana. Kadusenge. Data mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, ndagushimiye mwami, ndagushimiye ku bw'amahirwe umpaye, ndagushimiye n'amahirwe uhaye uyu muvandimwe uri kumva iyi audio, uri gukurikirana ubu butumwa. Ndabizi neza yuko mwami kuva ku itangiriro kugeza ku iherezo ry'ubu butumwa hari cyo mwami uri bureme muri jye uvuga, kandi hari n'icyo uri bureme muri uyu mwene data. Bana natwe rero Mwuka wera, reka umvugisha icyo ushaka n'icyo ushima cyose mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo dusenze dushima. Amen. Ndashimira Imana ko ari jye uhawe aya mahirwe kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Muri Omega Church iki ni icyumweru kirenze icya gatatu turi imbere y'Imana, ariko hari ikintu Imana irimo iratwigisha. Imana imaze igihe inyuza mu bakozi bayo itubwira ngo duhawe andi mahirwe. Ivuga ngo uhawe andi mahirwe kugira ngo uyigarukire. Turi mu bihe byiza rero byo kugarukira Imana. Imana yikugarukiye ubuhawe amahirwe adasanzwe. Imana yikurembuje ikavuga ati ngwino ngo handi mahirwe ngo ngwino. Ngwino nongere nkugirire neza. Ngwino nongere mvugane nawe nkuko nahoze mvugana nawe. Ngwino ngukoreshe nkuko nabitekereje. Ngwino. Bene data turi mu bihe byiza, turi mu bihe byiza byo kugarukira Imana. Imana ihabwe icyubahiro. Rero hari ikintu mbere yuko ninjira mu ijambo ry'Imana ryaguye nifuza kuvugaho uyu mwanya. Hari ikintu nongeye gutekereza kuri aya mahirwe Imana yampaye kandi nawe yaguhaye. Burya utanga amahirwe n'uhabwa amahirwe hari ukuntu batandukanyeho gato. Burya uwahawe amahirwe ni ufite inshingano ikomeye yo kurinda ayo mahirwe yahawe. Imana ihabwa icyubahiro. Ni ibyo binsunika nawe bikagusunikira kukurushaho gushimira Imana no kwegera Imana no kuyibaza ku byerekeranye n'ayo mahirwe uhawe. Kuko uwahawe amahirwe abahawe abafite responsabilite yo kurinda ayo mahirwe, ndetse abafite responsabilite yo kudatakaza ayo mahirwe yagiriwe. Imana ihabwa icyubahiro. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo ntitwakirire ubuntu bw'Imana gupfa ubusa. No kuba ngo Imana ubwivuze ngo nimungarukira nzabagarukira, nimutera intambwe gusa imwe mu mitima yanyu mukagambirira kungarukira ndabagarukira wese. Ni amahirwe uhawe mwene data, ni amahirwe mpawe. Ariko dore ikintu Imana yahoze imbaza, ntekereza impakuru aya magambo tugiye gusoma irakubaza ngo ese mu kugarukira Imana ugarukanye uwuhe mutima? Mu kugarukira Imana ugarukanye uwuhe mutima? Imana idufashe cyane, kuko ni Imana ibona kugaruka kwawe koko, ariko ni Imana yo irenza amaso yarenga y'abantu. Ni Imana itishimira kugaruka mu rusengero gusa. Ni Imana itishimira ko wagarutse mu mirimo wakoraga mbere gusa. Ni Imana itishimira ko wagarutse mu bihe byo gusenga gusa. Ni Imana itishimira ko wagarutse mu bikorwa bitandukanye bihimbaza Imana gusa. Ngo wumve unyuzwe hanyuma ngo nayo ugire ngo iranyuzwe rwose. Ariko Imana irimo irabaza ngo ye washimye kungarukira, ariko ugarukanye uwuhe mutima? Imana ihabwa icyubahiro.
ni imana itarenze ngo ibirengeho ngo kuko yakubonye fizikuma mu buryo bugaragara irimo irakubona ahubwo ni imana yinjira ikinjira no mu mutima wawe ikinjira mu mutima wanjye ikongera ikareba hasi mu ndiba ikareba umutima ngarukanye icyo nje kuyishakaho icyo nifuza imana ihabwa icyubahiro Imana imfashe kandi nayo gufashe kandi umwuka wera nshoboze gusobanura ibyampaye. Ibyo rero birangyana he? Birangyana mu byanditswe byera aho tugiye gusoma muri Luka ibice 18 ndagira ngo duhere ku murongo wa 10 hari umugani umwami wacu yaciye uvuga ku mufarisayo n'umukoresha w'ikoro. Ndagira ngo ahantu tuhigane twumve icyo umwuka w'Imana hatwigishiriza. Reka mpere ku murongo wa 10 kugira ngo nihute umugani w'umufarisayo n'umukoresha w'ikoro. Umwami wacu yacaga umugani ntago yapfa guca umugani biraho gutyo gusa. Hari icyo yabaga yigisha kandi ibaze ko uwo mugani n'uyu munsi natwe ukitwigisha. Imana idufashe. Ndagira ngo dusome mu izina rya Yesu. Abantu babiri bazamutse bajya mu rusengero gusenga. Umwe yari umukoresha w'ikoro undi yari umufarisayo 11 umufarisayo arahagarara asengera mu mutima we ati mukurikire neza ayo masengesho y'aba bantu bombi umufarisayo arahagarara asengera mu mutima wati mana ndagushimiye yuko ntameze nk'abandi icyo ni cyambere tega neza amatwi wumva ya masengesho ati mana ntumbone imbere yawe ati ndakubona ntubona ko naje ati ndakubona ariko hari icyo nkubwira ndagushimira yuko ntameze nk'abandi buretuze wumve abahe abanyazi nk'abakiranirwa ndetse n'abasambanyi cyangwa nta nubwo meze nk'uyu mukoresha w'ikoro tuzananye imana idufashe 12 mu minsi irindwi hose niyiriza ubusa kangahe kabiri hari ikindi kintu nkora mana nanga kimwe mu 10 mu byo nungutse byose uyu muntu imbere y'Imana n'imbere y'abantu iri sengesho imbere y'abantu rirumvikana ariko ni Imana irenga ibyo umuntu akora ni Imana irenga cyane kugaragara ugaragarira abantu yikinjira mu mutima ashimye ko atameze nk'abandi ninde wabimubwiye ko atameze nk'abandi ibyo turaza kubibona arashima yuko atameze nk'uyu mukoresha w'ikoro atangiye no kwigereranya uretse abandi bataraho ariko nabazananye nawe mu rusengero yabitegereje buri muntu wese azi gukiranuka kwe arashima yuko atameze nk'uyu mukoresha w'ikoro n'Imana ireba mu mutima uzanye mutima ki mu kugaruka ugarukira Imana Imana idufashe reka twumve n'iri sengesho rindi naryo 13 naho wa mukoresha w'ikoro ahagarara kure ntiyahangara no kubura amaso ngo arebe mu ijuru ahubwo yikubita mu gituza ati mana hari isengesho numva mfite simfite amagambo menshi mfite amagambo abiri gusa mana mbabarira kuko ndi umunyabyaha mana nta rindi sengesho mfite nta kindi nje kukubwira imbere yawe mana mbabarira ndi umunyabyaha
isengesho rigufi ariko rikoze ku mutima w'Imana. Shuti z'Imana, aba bantu bombi bagaragaye imbere y'Imana, aba bantu bombi baje imbere y'Imana, ariko attitude y'imitima yabo iratandukanye. Umwe ati, Imana ndagushima yuko ntameze nk'aba bantu ndi kubona hano, atari aba bantu ra, Imana ndagushima, Imana ndagushima yuko ntameze nk'uyu mukoresha w'ikoro. Ati, hari n'ikindi kintu Imana numva nakwirata imbere yawe. Mu minsi irindwi y'icyumweru ngiramo ibihe byo kwiyiriza ubusa imbere y'abantu, se ibyo ninde wabicira ifudika, ninde wabigaya? Ahubwo imbere y'abantu uri umuntu w'igitangaza, kubona buri cyumweru ugiramo iminsi yawe yo kwiyiriza ubusa. Atari ko hari n'ikindi Imana, mu byo nungutse byose nta na kimwe nsize, ntanga kimwe mu icumi. Imbere y'abantu, imbere y'abashumba, imbere y'abantu mu rusengero, ni wowe gitangaza mu bakristo bose. Ariko ndagira ngo ngutangarize muri uyu mwanya yuko hari urenze abashumba bo mu rusengero, hari urenze abo muririmbana, hari urenze abo mukorana ubudiakoni, hari urenze abo mugendana mu buzima bw'agakiza, hari urengaho wakareba mu mutima kugaruka kwawe, ikiri mu mutima wawe. Imana ifashe, kuko niba turabagarutse ni Imana ishaka ko tugaruka, ariko dufite undi mutima utari ushushanya abantu, ariko ari umutima ukiranuka Imana bihereye mu mutima. Imana idufashe. Ariko Imana hirya y'uyu mufarisayo, mufarisayo mwibuke ko bari abantu bafite Imana, bafite iby'Imana, ariko uyu mukoresha w'ikoro ntago yasenze amasengesho menshi yo kwiyemera no kwirata ibikorwa, ahubwo dore icyo yavuze kimwe gusa ndetse bibiri. Yaravuze ati, Imana mfite isoni zo guhangara no kubura amaso ndeba mu ijuru, cyangwa se mwami ndeba iwawe. Yatinye kubura amaso areba ku Mana, ahubwo amaso ye ntago yayarebesheje ahandi, amaso ye yarahindukiye yirebamo. Shuti z'Imana, burya umuntu ufite gusenga kwiza imbere y'Imana amasengesho Imana yishimira, ntago ari amasengesho yigereranya n'abandi, ni amasengesho abanza kwirebamo wowe imbere. Urinde paraporo y'Imana, kuko gukiranuka kwacu, kwiyiriza kwacu, gutanga kwacu, icyitegererezo ntago ari abandi bantu, ahubwo icyitegererezo ni Kristo. Imana idufashe cyane. Icyitegererezo cyacu si abandi, icyitegererezo cyacu ni Kristo. Yaba Kristo, wigereranyije na Kristo igihe cyose ubona ko ntaho uragera, ariko iyo wigereranyije n'abantu n'iby'abantu nyine ureba nk'abantu, ariko wakwinjiramo, wakwisuzuma, ntarindi jambo ugira uretse kuvuga ngo, Mana mbabarira kuko ndi umunyabyaha. Ariko umuntu ufite isengesho ritari ryo kwirebamo ahora areba ibyo amaze gukora, Mana ziriya ntebe zo mu rusengero ni jyewe ziguze, Mana uriya mupastori iriya costume yambaye ni jyewe yimuguriye, Mana ziriya mikrofone bavugiraho ni jyewe zibaguriye, Mana ibyo byirato byawe ni byiza, Imana iguhe umugisha. Ariko ntabwo ayo maso ari Imana yifuza kugarukana, ahubwo ni amaso yo kongera kwirebamo. Urinde paraporo y'Imana, wireba ku bandi, reba wowe. Imana idufashe cyane. Urinde ukurikije Kristo, niwe cyitegererezo cyacu, niwe gukiranuka kwacu, niwe uturi imbere, ntago ari abandi. Mana ngo, Mana ndagushimira ko ntameze nk'abandi. Bande? Bande? Ni bande bafite gukiranuka kugera ku kigero cya Kristo? Ngo, Mana ndagushimira ko ntameze nk'abandi bose.
kandi naragushimira ko ntameze nk'uyu uyu turirimbana uyu dukora no murimo uyu urinde wo gutunga abandi urutoki urinde ni imana ishimye kugarutse ariko ugarukanye uhe mutima iyihe attitude y'umutima imana imfashe kandi nayo gufashe ariko isengesho ry'umukiranutsi buretse ry'umwana w'imana hano wundi buretse wumve amasengesho yombi hanyuma twumve nirihe imana yashimye naho wa mukoresha w'ikoro ahagarara kure ntiyahangara kubura amaso ngarebe mwijuru arebe mwijuru ahubwo amaso yiyerekezaho we yikubita mu gituza aravuga ngo mana mbabarira iryo ni ryo sengesho yavuze ati uwiteka mbabarira mana mbabarira mbabarira icyakabiri yavuze ndi umunyabyaha mbabarira kuko ndi umunyabyaha arekeraho bene data bibiliya ivuga ngo iki kuri 14 ngo ndababwira yuko uwo muntu yamanutse agiwe ari utsindishirijwe kuruta wa wundi kuko bibiliya ivuga ngo iki uwishyira hejuru azacishwa bugufi ariko uwicisha bugufi imbere y'Imana ni uzashyirwa hejuru ugarukanye uhe mutima ngarukanye uhe mutima Imana itanze ndi mahirwe hari ikiciro kiba kirangiye cyo kugendana nayo itangiye ikindi ariko buri tangiriro ryose ryo kugendana n'Imana Imana ikwinze kwibutsa umuntu wayo cyangwa abantu bayo ngo ntimugaruke gutyo gusa ahubwo mugenzure imitima yanyu duhaguruke kuko ntabwo nakongera kugendana namwe nk'uko twagendana gakirya gihe mwigereranya mwiringaniza naba mwita ku byo mumaze gukora kuko bene data ntacyo turakora ukurikije ibyo tukwiriye gukora ntacyo tuzi ukurikije ibyo twagombye kumenya ntiturasenga ukurikije uko twagombye gusenga ngo mu minsi irindwi ngo ngiramo umunsi wo kwiriza ubusa ntituratanga ukurikije uko twagombye gutanga ngo mu byo nungutse ngo byose ngo ntanga kimwe mwa cy'icumi Imana ifashe kandi nayo gufashe umwuka wera gusobanurire ibirenze ibyo gende kuvuga Shuti z'Imana ijambo ry'Imana rirangize rivuga ngo uwo mukoresha w'ikoro uvuga ngo mana mbabarira kuko ndi umunyabyaha burya niki Imana ibishimye suko ishimye ibyaha bye ariko ishimye iyo attitude y'uwo mutima ivuga ngo mana mbabarira hari ibyo numva hari umurimo iyo ugarukiye imana iyo uje imbere y'imana ubuvuga ngo mana nguhaye andi mahirwe kugira ngo wongere unkore mu murimo niyo mahirwe uyu mukoresha w'ikoro yahaye imana mana ndagarutse ubwo unyemereye nta nubwo numva naguhangara nta nubwo numva narebe iwawe ariko mana mbabarira burya uba wemereye imana ngo imana mu kugaruka kwawe ngo imana niyongere gukore mu murimo ariko uriya mukoresha w'ikorose nako uriya mufarisayo nta hantu namwe yemereye imana nta hantu namwe yemereye imana ngo igire umurimo mukoramo murumva ariko iyo mitima yombi ati imana ndagushimira ko ntameze nk'abandi bose kandi ndagushimira ko ntameze nk'uyu mukoresha w'ikoro kandi mu byerekeranye no kwitanga ibyo nungutse byose ntangake mu byerekeranye no kwiyiriza ubusa buri cyumweru ngira ibihe byo kwi nta hantu nta room nta hantu asigariza imana kugira ngo imana imukore mu murimo oya we yararangije we yarujuje nta hantu imana ahubwo ndabona iki urugeragezeho ni urugero rwa Kristo gusa ariko imana ntiyamushimye kubera attitude suko itashimye ibyo yakoraga oya ahubwo iyo attitude y'uwo mutima we iyo nyifato ye yo kudasigira imana ahantu ngo mana hari ongera undondore urebe mu mutima wanjye mana ongera urondore umutima wanjye mana
ayimana ongera undondore ese mana ko hari byo nkoresheje mu bihe bishije niki wumva wifuza mwami nagukorera mu bihe bisa nk'ibi ese mana urifuza ko ngukiranukira kugeza hehe mana iyo uhaye amahirwe Yesu iyo uhaye umwami Yesu ayo mahirwe nibwo yongera kaza kamurika muri wowe umuco we urakurasira maze ukibona wakwibona nta kindi na ujya hasi ugapfuka amaso ugasaba Imana ukabati Imana mbabarira niwe mukoresha wikoro nta kindi we yemereye Imana ati Imana mbabarira ndi umunyabyaha suko ya Imana ikunze ibyaha bye oya ariko ikunze umutima kuko Imana ni nka ivuze ati ubwuje kandi ukabumpaye amahirwe yo kuvuga ngo sinkwiriye ngwino ngira ukwiriye Imana izavuba kuruta uza avuga ngo byose ndabizi Imana mu kwigarukira hari abantu irambiwe hari ibintu irambiwe abantu bitwa baje konetu mu nzu y'Imana ndabizi ndabisobanukiwe dore babanza batya batangira gusenga gutya baramya gutya bavuga kwanza mu ndimi muri ubu buryo hanyuma itangiye mu ndimi birangira usenze gutya birangira bigenze gutya mana nigiriza gutya hanyuma iyo nirije burya amasengesho y'iminsi itatu bigenda gutya 40 bikaje ibyo ubwo bumenyi bwawe tuza ongera uha Imana umwanya yongera ivugane nawe bushyashya igira ibindi bintu yishura ndakubwiza ukuri uzasangwa Imana nubwo wagendanye nayo wakoze ibi ndakubwiza ukuri Kristo yakumurikiye usanga uri umutindo wo kubabarirwa igihe cyose Yesu adusuye iyo habaye visitation y'Imana y'Imana idusuye buri gihe cyose wibona nk'udakwiriye wibona nk'umuntu pankudakwiriye gusa ahubwo uribona kandi uhita wibona ho ibyo ukwiriye gutunganya ukurikije umucyo wa Kristo Imana ifashe kandi nayo gufashe burya Petero ari imbere ya Yesu amaze kumumenya gusa yaravuze ati databuja igirayo vahondi kuko ndi umunyabyaha kenshi iyo Yesu adusuye turibona kenshi iyo Yesu adusuye turibona kenshi iyo natwe twemeye tukaza imbere y'Imana bakundwa tukemerera Yesu tukaza ako kanya turibona Imana ihabwa icyubahiro mwami wanjye fasha kandi ushoboze ufashe n'uyu mwene data nawe umushoboze ibintu byo kwigira bamenya mu by'Imana nabwirije abantu nabwirije mu biterane narahanuye narabwirije abantu benshi babonye agakiza biciye kuri nge nafashije benshi nahuguye benshi mwene data Imana ihabwa icyubahiro ku byo wakoze ariko intwari yirata ubutwari bwayo itabarutse ku rugamba ntabwo urugamba uraruvaho turacyari ku rugamba nta nicyo urakora ukurikije ibyo umwami wacu yaguteguriye gukora Imana ihabwa icyubahiro Imana ifashe kandi nayo igufashe ngana ku musozo ndifuza ngo nongere nshimangira iki kintu umwe muri aba bene data umukoresha w'ikora afite attitude yo kudaca bugufi y'ubwibone bwo kumva ko adahwanye n'abandi kuba sobanukiwe iby'Imana mbega ibihe dusohoyemo mbega ibihe dusohoyemo birimo babamenya benshi mbega ibihe dusohoyemo birimo baje konetu abantu baba yuwaye mu by'Imana abantu baba ariko nkunda umuntu iyo waje imbere y'Imana iyo garukiye Imana Imana yongera ikacisha bugufugo buyuwaye bwawe Imana ifashe kandi inshoboze kumanuka nongere ngira umutima uciye bugufi ijambo ry'Imana reka ndivuge ntambuka ariko ushobora kuryandika wowe ukurikiye Yakobo ibice bine ku murongo wa gatandatu Imana iravuga ngo iki Yakobo ibice bine ku murongo wa gatandatu iravuga ngo Imana irwanya bibone nubwo waba ukora imirimo itangaje mu nzu y'Imana ariko hari akantu kubwiboneka kurimo reka nkubwize ukuri iri ni ijambo ry'Imana amagambo Yakobo intumwa y'Imana yagiye ahuguza itorero
nanje niyo nguhuguje niyo mwuka wera nanje mpuguje niyo nanje nguhuguje mu izina rya Yesu Kristo menya kandi usobanukirwa iki kintu Imana irwanya abibone niba warumvise iyi mpanda tumaze igihe twumva icishije mu bakozi b'Imana batandukanye haba kuwa kabiri haba kuwa gatatu haba ku cyumweru haba kuwa gatanu iminsi itandukanye impanda ivuga ngo nimungarukire nanjye ndabagarukira ni Imana irengeje iravuga ngo nubwo ngarukiye nubwo nkubona ariko ndi Imana yita ku mutima ufite uzanye uwuhe mutima kuko abantu bazakubona abantu bashobora kukubona mu mirimo itandukanye y'Imana abantu bashobora kukubona ubwiriza abantu bashobora kumbona nkora imirimo itandukanye ariko ireba mu mutima ariko niba mfite ubu bwibone nk'ubwo uyu mufarisayo ntabwo nzakomezanya urugendo n'Imana birimo biransaba ngo nongere nce bugufi nongere mbwire ngo Mana ndondora umenye niba hari inzira y'ibibi indimo Imana idufashe Imana irwanya bibone ariko abicisha bugufi ikabahera ubuntu Imana ihabwa icyubahiro abicisha bugufi ikabahera ubuntu Imana yanga bibone ariko abicisha bugufi abantu bumva bakeneye ubuntu bw'Imana buri munsi nibo bafite abo bantu bafite uwo mutima ukeneye Imana ukeneye ubuntu bw'Imana kuko uyu mufarisayo nta kindi cyamutaba mbese ibyo yakoraga ibyo yabagamo ibyo yakoraga byose nibyo byamutsindishirizaga oya ntabwo dutsindishirizwa nibyo ahubwo dutsindishirizwa na Kristo Imana ihabwa icyubahiro rero abantu bemerera Imana aha nibo abo bumva ngo Mana nkeneye ubuntu bwawe imbabazi zawe Mana ngo binshu Mana nkeneye ubuntu bwa ngo bunshubuze kuza kuvuga ijambo ryawe bitarakamenyera ubwibone butuma umuntu agaruka nanone abwiriza yaramenyereye ibi ariko Imana inkiza ubwibone nawe gukiza ubwibone ariko umuntu ufite guca bugufi Imana imuhera ubuntu Imana iramushoboza ubuntu bw'Imana buramumanukaho maze akabona abashishijwe byinshi Imana ihabwa icyubahiro Deka soze mvuga ngo ubw'Imana itugendereye kandi ikabitumenyesheje umutima wayo ikabitumenyesheje nanone umutima yifuza ko tuzanana nawo duhindukirana nawo ntitugira ngo ni bya bindi oya ntago ibintu bikiri bya bindi amazi si yayandi ni Imana ifite ubutumwa bushya ni Imana ifite imvugo nshya ni Imana irimo iravuga ngo ntabwo reka mbisome muri Matayo 9:16 reka masome mu izina rya Yesu Kristo hanyuma dusoze ni Imana irimo iravuga aya magambo nubwo mungarukiye ndifuza kumenya umutima ugarukanye nawo attitude y'umutima wawe ndawubona ndwanya bibone ubimenye ariko abicisha bugufi mbahera ubuntu ariko ongera wumve nanone Matayo 9:16 haravuga ngo iki mwana wanjye nubwo ngarukiye mfite byinshi nkubikiye ariko ndagira ngo nkumenyeshe iki kintu itegure umutima wawe kuko 16 nta utera ikiremo cy'igitambaro gishya ku mwenda ushaje kuko icyo kiremo cyacu umwenda umwenge ukarushaho kuba mugari 17 kandi nta usuka vino y'umutobe mu mifuko y'impu ishaje uwagira atyo iyo mifuko yaturika vini gasandara hasi imifuko nayo ikononekara ahubwo vino y'umutobe isukwa mu mifuko mishya byombi bikarama Imana ihabwa icyubahiro niki Imana imira tubwira hano kubyimana nungarukira nzakugarukira
ariko niba ungarukiye nanone itondera umutima ugarukanye icyakabiri ongera unturize ngira icyo nkora kuko ndaza kurema ibihe bishya ndakuremera ibihe bishya ariko ibyo bihe bishya ndabigendanamo n'umuntu uri bwemere kuvuga ngo mana ntacyo nzi icyo ushaka bari cyo kiba mana icyo ushaka bari cyo kiba icyo ushaka bari cyo kiba nje nciye bugufi imbere yawe imana ihabwe icyubahiro hari uwo imana iri kuvugana nawe ngo vanaho ubuyuwayi bwawe kugira ngo imana izane ubundi buzima bushya muri wowe kuko iki imana izanye ikigeranyije ngo n'igitambaro gishya ku mwenda ushaje ku badozi baranyumva cyane iyo ufite umwenda ushaje ugacika ku bantu kera bateraga ibiremo n'ubu kandi ntago bafata umwenda mushya ngo hanyuma bashyireho ikiremo gishaje cyangwa bafate ikiremo gishya bashyire ku mwenda ushaje icyo kiremo gishya gifite ukuntu cyita gica ushaje iri ni ibanga iri ni ihishurirwa umwami Imana arimo arahishura ntabwo Imana ishobora gusuka ibishya kubishaje Imana iragusaba umutima mushya Imana iragusaba umutima mushya Imana iragusaba umutima utunganye Imana iragusaba umutima w'inyotewe Imana iragusaba umutima utarugendera muri kahise mu byo wigeze gukora mu buryo wigeze kugendana nayo mu buryo amasengesho wigeze gusenga aho wigeze kugukoresha ibyo byose waramaze Imana kandi ihabwa icyubahiro ku byo byose ariko turi mu bihe bishya Imana ituremeye ibihe bishya ahubwo igihe cyawe aho kugira ngo uvuge ngo gutya na gutya ni igihe cyo gushyira hasi vi no gupfuka mukabwira Imana ongera undondora umubwire n'icyo nyifuzaho mana mana sutse hasi ibyo nakoreshejwe nawe mana nshize hasi ibyo nakoreshejwe nawe mana sitse hasi ibyo nibwiraga byose mana ubu uko ushaka ko ngenda ngende ko ibyo ushaka ko mvuga mvuge gutyo mana ibyo ushaka bari byo biba bibuko jewe nshaka kuko burije ubushake bwacu buhora bugendera muri experience ariko ubushake bw'Imana iyo buje bushobora kugukoresha nibyo utarufite utarunazi uwiteka turakwemereye tuguciriye bugufi bene data umuntu uza guca bugufi agashyira ubume ubuje konete ubwe ubuyu wayibwe kwigira abamenya kwe akabishyira hasi akavuga tuwiteka ngucire bugufi uwo ni uza kugendana n'Imana nakunze umugani Yesu ateruye umwana kumba ateruye umwana ashaka kugira ikintu ati abafite umutima nk'uyu burya abana muzareba abana nta bintu by'ubuyu wayi bagira ariko Yesu nakavuga ati ubenuyu ufite umutima nk'uyu mwana niwe uzinjira mu bwami bw'Imana ariko abantu badafite umutima nk'uyu mwana umutima w'umwana se ni iki umutima w'umwana we w'umwana wakira vuba wemera message y'Imana byoroshye umutima w'Imana w'umwana ubabarira vuba uhinduka vuba ariko uzareba umuntu ukuze guhinduka kwe biragorana abanza gushyira muri logique katangira kuvuga ati ariko ubundi bimera gutya ubundi bimera gutya ubundi bimera bityo nta reka mabwire amazi si yayandi ibintu bya bimera bitya bigenda bitya shyira hasi umupira shyira hasi byose wongera upfukama imbere y'Imana iki ni igihe cyo gushaka mu maso y'Imana wongera uyoboza inzira z'Uwiteka wongera uyoboza inzira z'Imana wongera wumva ijwi ry'Imana bitari byane ngo nigeze kumva ijwi rya Imana wongera wumve kuko imvugo yayo y'uyu munsi ishobora kubitandukanye nta kiremo gishya kiri buze kujya ku mwenda ushaje ntibiza gukunda Imana ishoboze kandi nawe igushoboze ibishaje dufite tubishyire ku ruhande tutuze tubishimire Imana ariko tubwire ngo Mana ongera nsukemo ibishya byawe kuko ni Imana izi bya none kandi izi n'ibigejo
impamvu Imana ishaka kudushyiramo bishya nibiza kutwambika imbaraga nibiza kuza kudushoboza kubasha kugira nibiza kuza kudushoboza nibiza kuza kuturemamo izindi mbaraga bikaza kudufasha mu bihe bishya biri imbere tutazi uko biza kuba bisa n'imbaraga biza kuba bidusaba reka dusenga Imana data mu izina rya Yesu ndagushimira mwami kuri ibi wanyigishije no kuri ibi utwigishije twese hamwe mwami wanjye mana yanjye yabage yaba bene data mwami Yesu erega mana birangira twumva twigize babamenya tubizi tuzi nuko bikorwa ariko mana nguciriye bugufi mana ibyonzi ni wabimenyesheje none mana ko nirata nkaho nabyihaye mana nguciriye bugufi mana reka n'uyu mwene data gucire bugufi yongere agufukamira kubwira ati mana ndakwemereye ongera umurike muri nge n'icyo udashima n'icyo ugaye ngo nkivaneho ese mana n'icyo ushaka kunkoresha n'uruhe rugendo ushaka kunkorana nawe mana uwo ufite uwo mutima mwami ngo araza kwakirwa vuba ariko umuntu ufite umutima w'ubwibone wo kureba ibyo amaze gukora mana nguwo ntabwo umwumva vuba mana ngo anga abantu babibone ngo reka bicisha bugufu kabahera ubuntu tugirira ubuntu mwami ndagushimiye ngushimiye ku muntu mwami iyi message iri buze gutuma birangira afashe igihe cyo kugusenga avuga ati mana shyize hasi byose ndumva nkeneye ubuntu bwawe ndumva nkeneye imbabazi zawe Mana ndifuza kumfata ukuboko kanyobora mana sinzi inzira ongera umfata ukuboko unyobore mana ndakwinginze ngo uwuze kumva amasengesho ye uwiteka kandi nuza kuvuga ati nukuri nange narije konetu ariko mana nguciriye bugufi ndihanye uwo nawe wumve gusenga kwe ubone guhindukira kwe urakoze mana ndagushimira kubw'ubuntu watugiriye aho uvuga ngo jyewe ndabagarukiye mbahaye andi mahirwe ngo ngahani mungarukire murebe ko ntabagarukira nkabagirira neza ndagushimiye ngo uhaye icyubahiro muri uyu mwanya kandi uha umugisha uyu mwene datufashe umwanya kugira ngo yumve ubu butumwa twese duhane umugisha wo kugira umutima mushya mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen Imana ibahe umugisha Imana ibagire neza ibihe byiza byo kubana n'umwuka wera ngo akurondore akubwire agufata ukuboko akubwire uko urugendo rumeze urakoze Imana ikumugisha amen